Wa mwana we, wagarukiye Imana. Reba nk'ikintu uri kunywa, kandi bino bintu Imana irabitubuza ngo ntitukanywe ibiyobyabwenge. None ndebera ikintu ufite mu kanwa urimo kunywa. Wa mwana we, wagarukiye Imana. None se ko ari ko Imana yampaye nyine, ngewe ariko nta kundi nabigenza. Oya, garukira Imana. Iki kintu gikure ku munwa, ntabwo uri bwongere kugira ikibazo na gitoya ugira. Oya, cyamaze kwa roho yanjye yamaze kucyakira. Ngwino nkwereke ahantu tujya kujya ugarukira Imana. Ibyaha byose Imana irabikubabarira numara kujugunya. George man, none man, buriya wallahi buriya twifege man, Kandi hasanga hari n'abandi bantu banze kugarukira Imana, uhora uhana. Akuba urabona ikintu mama nambaye si cyangwa mpamagaze. Ese ubwo uba wumva amahanga urimo kuvuga? Wallahi umva se, no turabona ukuntu twe tubigenza, sibyo? Muri ino minsi Mu bicu cyane man. Uba wumva urimo neza ngo nese wagarukiye Imana, ko Imana itubwira ati tuze tuyisange iratungura. Nawe wagarukiye Imana, iki kintu ukakijugunya. Kabuze. Ese ndayigarukira kandi. None se wagarukiye Imana, iki kintu ukakijugunya. Ubu wasanga tugiye tugenda ugahura n'abandi bantu, Kibera Imana. ugasanga ugiye kubaha nabo ngo bagasoma. Kandi hari umuntu yambeshyaga ngo ni umudive, twahura akambwira ngo ni umuntu ngo yagarukiye Imana, ngo ni umudive, kandi ubu wasanga Si ureba se. tuguruka muhawe. Ni ubushona se papa? Shana papa. Eh papa, bete. Genge zanjye gite? Genge. Ibyo ni ibiki muri kuvuga we? Ubundi uyu munigano wa Hemani. Meze gute se man? Ese ko nanjye duhura hariya hirya ko natazi n'aho ari kwerekeza? Jime, uyu se ni umuki wallahi? Ngo ni umupasiteri, ngo ari kuza. Uyu nguyu, uyu mwana Ariko Oya, mwana njye ntabwo njya ugarukira asuhuzanya Imana. gutyo mwana. Kiri gute se? Imana yabantumyeho. Kiri gute se? Imana yabantumyeho, njye ntabwo njya nanga. Mvira kadage. Asuhuzanya mu ntoki. Kadage. Ahubwo komera, Imana Wallahi, yakuntumyeho. Tujya duhura ukambwira ngo uri umuntu w'umudive, garukira Imana. Umudije ni kuvuga ibi. Reba uno mwana turazanye duhure hano mu nzira. Oya bete, oya tuza man, man, umva man, twumvikane man. Umva se, umva se. Afite n'ibicaro umwana. None Afite reba Umva man, umva se. none reba Umva man, twumvikane man, twumvikane man. Twumvikane man, twumvikane man. Reba uno Twumvikane man. mwana yabantumyeho. Nubwo mwafata mukangira gutya, Imana yabantumyeho, Imana yabantumyeho. Ugize pasiteri Wowe sha. wajyaga umbwira ngo Imana ngo wowe wajyaga umbwira ngo uri umudive. Shakuramo agacezi. Wajyaga umbwira ngo uri umudive, ariko Genda ubwire pasiteri. none kubibwira Imana pastor. yabantumyeho. Umuhima, Imana yabantumyeho. Reba pasiteri ndagasuye. Imana iramiza, Imana irazimba. Cyo hasi, cyo hasi, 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 hasi wa Nubwo musezi. mwabitwara, Imana Mba- irabona n'ibindi. Ase ahubwo man, wa murara wacu. Naje mubwira ibintu Wa murara wacu ubu by'Imana. yashonye se. Imana Ahubwo Imana man, mukore, yabantumyeho. man, namufite Reba ibintu murimo kunywa, nimugarukire Imana. Murara murara man, ase man. Kevin, nimugarukire Kareba ariko, Imana. kareba. Nimugarukire Imana. Ibikuramo sha wa mukinga. Nimugarukire Imana. Njye Imana iranyambika ibyo mwanyaka byose, Imana Ahubwo iranyambika. ambura agacezi. Ambura. Imana iranyambika, Imana irongera Yo, bro. ibinyambika. Waje se man hano ko twashonye, ko dufite akantu hano? Kuramo sha, kuramo. Imana iranyambika. We Nubwo navuze ngo kuramo, mwabimvanamo, kuramo. nubwo mwabimvanamo, Imana Se iranyambika. wakuyemo. Kuramo wa. Cyo peche pa. Oya umva man, oya azana, oya azana. Jewe Imana irayambika mbere, jewe Imana irabima byose nubwo mwabinyaka bwose, uko mwanyaka ibyo Hasi ari byo man. byose, Yicara hasi. uko mwabinyaka. Wowe yicara hasi. Yicara hasi. Garukira Si wowe kugira Imana. man, yicara hasi. Ntabwo barimo Yicara hasi nyine. ntabwo barimo Hasi. kubyumva. Man, nawe ntume kujya ibintu ngo Nubwo banyambuye inkweto Man, n'ibyo tuvuyemo se. nayifite byose, nayifite amafaranga. Utuvuyemo man. Kadage man, none tuvuyemo nawe. Tuvuyemo byose. Imana izatugarukira, Imana izabahana. Imana izabahana, Imana izabahana. None se no muri gama kumuhora ikigo Imana natabizi. izabahana. Shakuramo ibyo bintu Imana byose nabyo. izabahana. Ibi ntabwo nari mbizi man. Imana izabahana. Imana izabahana. Baguhoye iki? Imana izabahana. Baguhoye. Imana izabahana. Twigendere, twigendere, twigendere. Muzongera wakinga. Twigendere. Imana izabahana. Yewe. Imana izabahana. Ubanza ntabwo ari ibintu by'Imana. Mucyonga wakinga mwe. Imana izabahana. Sha mugende sha. Twakora ibyacu, Imana izabahana. Man, nawe man, nawe wiciye man, tuvuyemo man. Turakigurisha ngahe? Turakigurisha ngahe bro? Ahubwo man, uriya muswi yakora mvuga ko ngo ibiki n'ibiki. Ndebere na nyango. Reka mbanze nanayiteremo wanga. Man, uzi ko ari babi wa kintu. Kuza kugenda ye none ngomba kuza kugenda. Ambara urwo rukweto ndebe niba ari gukora ahubwo. Ahubwo se man, umva man. Dusubire. Wowe ko wazanye uzanye wa mujama kumva ko kwigisha. Ubwo naso waba utangiye gukizwa. None watangiye gukizwa ubwo. Afite amagambo mani yigisha, numvaga ndi kujyamo. Man, sinabivuze. Ubu naka gasukura kajya bita tuvamo man. Nawe ugiye kutuvamo, twamuswera. Nawe tuvamo. Ugiye kutuvamo nawe. Nawe tuvamo. Perezida, ingofero yawe. Bro, man, tuve imbere. Tuve imbere. Tuve imbere. Man, urabona abaswere, ariko man, dusubire kuri, dusubire man. Ariko ni nabyo man. Umva se. Umva G. Yo. Ibintu dukoze ni sawa man. Ndikumva atari sawa. Gute umuntu Imana itwoherejeho. Buri bari twereje turamwambuye. Reba iki cyangwa izi nyango turazijyanye. Ariko man, umva man. Umva, singiye kukubeshya. Sha, ndabasubiza boro zabo ndaga. Basubiza boro zabo. Bariya ushobora gusanga baranakize. Yewe ukoze w'Imana. Umva. Oh. Bari abantu Baduhemukiye kabisa. Reba, batwambura imyenda, batwambura amatelefone, Ntabwo babizi man. Ariko Imana izabahana. Izabahana mwebwe. Imana izabahana. Bose bambaye umupira nk'iyambarira. Waduhaye umupira ko murara n'imbeho itwishe n'izuba, dore ryanze kuva, ririmo kuvaho gakeya. Izuba riranyishe, basi mu umupira nambara. Umva man, mwenge mbere sasa, sibyo? Izuba riratwishe. Basi mu umupira nambara. Ntitubabarire. Ariko ngo wowe uri iki? Genda. Dore wa muka Imana Koci, yabantumyeho. Koci. Dore wa muswere ndagaswe ndagarutse. Ariko se nka yicara hariya nawe. Yewe muracyari ntazi ibyo mwari mu kuvuga hano n'umupasiteri. Hasi ba mukinga. Mwamuhoye iki kwe? Ariko Eh, barasita mwe. Acha ariya man, jabone ibe man. Yo niga. Ibijyanye n'ibi. Akira niga. Ubuze mubinjugunye nk'imyanda kwe. Sha, reka tubyambare nyine nubwo Nta Imana kundi yavuze kabisa. ngo- Gusa Imana izabahera amana. Pastor. Gusa namwe mugomba Pasiteri, kugarukira Imana. mwavuze ewana numva nibyo. Imana kwe. Ayi ni byawe. Mugomba kugarukira Ah, Imana. Pastor. Ibyo ni ibyanjye rwose. Ni ibyawe. Ni Ni ibyanjye. ibyawe. Ni ibyawe. Ni ibyanjye rwose. Pastor, ubu ntabwo waba wiba nawe. Ni ibyanjye Nawe rwose. twakwiba Nta muntu kabisa. w'umupasiteri yakwiba. Ako man, namwe rero. Pastor. Numvise ibyo pasiteri avuga byari iby'Imana. Pastor. Karame karame. Uyu pastor nawe umutari man. Mugomba kugarukira Imana. Agomba kuyigarukira. Imana yabantumyeho. Imana yabantumyeho. Go. Imana Okay. yabantumyeho. Nanjye ndimo se. Mwese yabantumyeho. Mwese mugomba kugarukira Imana kwe. Ngo ugarukire Imana. Imana yatubwiye ati muratwambura ibyo dufite byose. Gusa murabidusubiza. Ariko murabidusubiza. Haleluya, kuba rwose mutugaruriye ibyacu mwe. Kandi mukizera Imana kwe. Mugomba kwizera Imana. Mugomba kwizera Ubu Imana. umugabo ubu nawe ngiye kujya nkurikira Imana. Mugomba kugarukira Imana rwose. Kabisa, kabisa. Mugomba kugarukira Imana. Niko bimeze bapasi. Mwese mugarukire Imana. Igarukira Imana pe. Mugomba kugarukira Imana. Ono muniga kandeva nami. Gore yagarukiye Imana kwe. Wagarukiye Imana. Igarukira Imana wese. Man, kweli jya mu ikote man, ki? Wajijamo nyine. Ujye mu ikote. Reka nawe Uve mu bintu ryagupfira. bingana gutya. Reba ibintu wambaye. Pastor, Ukuntu bimeze, reba ukuntu bingana. Kandi Imana aratubwiye ngo ibi ngibi ni iby'abarara. Ariko ugomba kugarukira Umva Imana. pastor, badukubise turi babiri bakambasezere. Nanjye reka sigare mwigisha ndebe ko yagarukira Mwigisha Imana. mwigisha nanjye bara. Kuko wabonaga nanjye ibyo bari bankubise. badukoreye rwose. Ariko ugomba kugarukira Imana ukambara amashati, amakositimu nk'aya Pastor, ngaya. Ngo uba wigize Ukazatujyana amajeri rero, wigize Pastor, amajeri. Pastor, Pastor. We twumvikane. Usengera he? Sengera mu Badivantiste mu munsi wa karindwi. Okay. Niba bindimo ndi gukiza. Sibyo? Nshaka gukiza. Nzaza. Reba ibisatsi. Imana ishimwe rwose, uzaza wanashokoje, wanagize umusatsi, uwo Umusatsi musatsi wawe wawugabanyishije, ukoze neza. wicongesheje, umeze neza, uze wambaye agashati, tuzakwakira rwose. Nzaza. Mugende. Genda ubitekerezeho. Uranyumvira ra? Nje Kevin na siko namenyera man. Aya nako nigendere.